genda witonze hagati y'urusaku n'urwango wibuke ko amahoro aba ahantu hacecetse nta gusubira inyuma uko byagenda kose bana n'abantu bose neza uvugishe ukuri witonze kandi neza wumve kandi wumvira abandi menya ko nabo ngabo badafite icyo bibabwiye cyangwa ubona birengagiza nabo bafite inkuru zabo badashaka kuvuga uzabe wowe ntugahimba ibyumviro kandi ntugashake kwigira nkaho ufite urukundo ubizi ko ntarwo ku mpamvu runaka niyo waba warahemukiwe ku buryo ntawe ukizera wifata umwanya uhagije wubake roho yawe uyuzuzemo amahirwe wikishyiramo ibyo uzi kutabona ibuka ko ubwoba buturuka mu kwinaniza ndetse no kwigunga wowe ibyo ugomba gukora wowe uri we uri umwana w'isanzure kandi ufite uburenganzira bwo kuhaba byaba bikugaragarira cyangwa bitakugaragarira niko bimeze niyo mpamvu ugomba gushaka amahoro n'Imana waba ushidikanya cyangwa uri mukuri icya mbere shaka amahoro na roho yawe uko waba wakekaga ku isi uzayisanga ugahura n'ibikugora ndetse ukabora ufite inzozi ariko ukabona utari kuzigeraho ntibiguce intege kuko isi yacu ni nziza.